kugera kwa gatandatu. Aho nahawe Fred turasoma abandi ibice 19 umurongo wa 14 kugera kuri 21. Jackie aho abandi ba kabiri 19 umurongo wa 14 21 akaba ari kugeza harundi. Wow. Musore urasoma Luka 18 umurongo wa 1 ko ndaza kugira aho uhagarara ariko n'ubundi ukuntu giteye kibwiriza kuguhagarika. Ninde wageze ahambere twaza tubisome nze kubisubiramo twanagiye uko nagiye bakurikirana. Maze Esiteri atuma Hataki ubutumwa kuri Moridekayi ati abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu bihugu by'umwami bose bazi yuko umuntu wese umugabo cyangwa umugore usanzwe umwami mu rugo rw'ikambere adahamagawe ari itegeko rimwe gusa kuri bene uwo aricwa, keretse uwo umwami atunze inkoni ye y'izahabu bisobanurwa ngo akire. Ariko yewe maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo umusange. Nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esiteri. Moridekayi nawe arabatuma asubiza Esiteri ati we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose kuko uri mu nzu y'umwami. Kuko niwicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi. Ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Ahari aho icyakwimitse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Yego ugeze kuri kangahe? No 16. Nuko Esiteri atuma kuri Moridekayi aramusubiza ati genda uteranye Abayuda bari Ishushani bose mwirize ubusa munsabire mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro mutagira icyo murya cyangwa kunywa, nanjye n'abaja banjye tuzabigenza gutyo. Uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko kandi niba nzarimbuka nzarimbuke. Yego musonera Luka 18 umurongo wa 1. Abacira umugani wo kwigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Arababwira ati hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite no ku bantu. Muri uwo mudugudu harimo umupfakazi. Aramusanga aramubwira ati ndegera ku mwanzi wanjye. Amara iminsi atemera, ariko ho ageze aribwira ati nubwo ntubaha Imana kandi sinite no ku bantu, ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamureze ngo adahora aza iminsi yose akandushya. Nuko umwami Yesu arababaza ati ntimwumvise iby'uwo mucamanza ukiranirwa yavuze? Ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo zitakira amanywa nijoro? Mbese yazirangarana? Ndababwira yuko izazirengera vuba. Ariko oya nako ihagarara aho ngaho. Yego abandi ba kabiri 19 umurongo wa 14 kugera kuri 21. Aravuga ngo bukeye intumwa zishyikiriza Hezekiya urwandiko, ararwakira ararusoma. Hezekiya aherako arazamuka ajya mu nzu y'Uwiteka, aruramburira imbere y'Uwiteka. Maze Hezekiya asenga Uwiteka amuri imbere
ugeze kuri kangahe? kuri 19. Kandi abageni 21. Hanyuma Yesaya mwene Amosi atuma kuri Hezekiya ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli yavuze ngo, kuko wayisabye kukurengera kuri Senakeribu umwami wa Ashuri, irabikwemereye. Haleluya. Ubundi ijambo nifuza ko tuganiraho uyu munsi, ndenda ko tuganira mu by'ukuri ni nko kwibukiranya. Haleluya. Nko kwibukiranya kuko turi muri uru rugendo dufatanyije, kandi aho tujya ari hamwe. Haleluya. Ari mu ijuru ndetse ari naho dusiganirwa, ari naho twihutira, ari naho dukwiye kwigira buri gihe, ari naho dukwiye kurota, ari naho twumva ko ariyo mpamvu yo kuba mu gakiza. Haleluya. Niyo mpamvu rero ushaka kugira ngo twibukirane. Haleluya. Ubwo ikibivuze ko nituba twibukiranye, njyewe n'abafashe microphone mvuga, ariko nawe umutima wawe kuko umwuka wewe urimo ari wo ukurimo, arabitazura abigira bigari, narangiza akwigishe ukomere natukomere dukomeze urugendo. Haleluya. Haleluya. Uva ngo reka kuvuga imbaraga ziri mu gusenga. Haleluya. Imbaraga ziri mu masengesho dusenga. Haleluya. Ubusanzwe byo murabizi, nanjye nyine mvuga ko twibukiranya, ubusanzwe byo murabizi kuko Imana yadukunze, twari abanyabyaha tutari dukwiriye, twaramucikaho iteka, ariko kuko twaratandukanyijwe nayo kubera icyaha, ihitamo gutanga umwana wayo yakundaga kugira ngo nitumwemera duhabwe ubugingo duhoraho, ndetse nitugera n'aho dutsikira hakagira ikintu cyiza kigasa n'aho tutagishyikira iryo sezerano, twongere twibuke amaraso ya Yesu yuko agihari, tumusabe ngo tumwuhagire. Haleluya. Tukongera tugakurwaho ibyaha aribyo byari bishobora kuduhisha iby'uru rugendo cyangwa gutuma tuyoba inzara, tukongera tugasubira ku numero yacu, tukongera tukumva neza kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ubuzima bwacu bwahishanywe na Kristo mu Mana. Haleluya. Buri muri Kristo, Kristo ahishe mu Mana. Haleluya. Niyo ngo iyo turimo neza, iyo duhagaze neza, iyo dushoye imizi, tuba turi hano ku isi, ariko mu bundi buryo hari ubundi rugo turimo, hari ubundi muntu turimo. Haleluya. Haleluya. Ibyo byo murabizi, ariko biri ntawabikuraho, nta n'uwabigarura. Yesu ashimwe cyane. Ntawagira icyo byangizaho kugeza ubu, byaramurangiranye, wari waratangiye, byaramurangiranye, Yesu yaraje. Haleluya. Icyo nkundira Uwiteka nuko yagukorera,
umutima nta cyubahiro wishaka wumva ushaka umutima ni muri uyu ni muri aka gakiza ni wowe nkeneye ni wowe nifuza wazanye umutima umenetse haleluya umutima ufite ibyo urekuye umutima ufite ibyo ushubuye haleluya ukaza bikaba ndashaka gukora ndashaka guhura nawe ugasenga ubwo gusenga mvuga yewe nahuza no kwiyiriza ubusa haleluya ukaza umutima ukamutima iki gikuta kiri imbere yawe hirya yaho simbareba kandi hirya yaho niho hari ibyiza haleluya ndenda kukubwira ngo Imana waragenda arihana nawe kuko yari mushiki wawe kuko mushiki we yari yarashatse ibwami haleluya kuko yari yarashatse ibwami ngo barangiza ubu zimugeraho kubera ko atibuze ukuboko bwacu noneho ngo zimugeraho zimugezeho ngo yihuta vuba kumwoherereza imyenda ntiyabivuga yakaba yarategetse abantu bakomeye iki n'iki cyangwa akabivuga imwaba turiya muntu ntimumwice ntimugire icyo mumutwara no agahita kumwohereza imyenda guca wabati ntabwo nyambara baragaruka baramubwira noneho barangije amutekerereza ukuntu ubwoko bwabo bugiye kwibuka ati kandi ntiwibwire nimara bamwete njyewe nawe n'abandi kuko ngo yari umwana wa se wabo haleluya ati wowe n'inzu ya so ntimuzabura kubibuka ko nawe yari yishyuye ngo ariko abayuda bagatabarwa haciyemo hakoresheje izindi nzira noneho warangije umwamikazi Esiteri muri iyi minsi nakunze Esiteri iravuga ngo mbega igikundiro cy'umugore haleluya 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 uzi igikundiro gikubita umugabo akavuga ati ibyo ufite byose vuga ibyo ufite byose haleluya haleluya mbese si wo murongo reka ndawuganirije aho twari kumwe hano reka rero ntatambika haleluya noneho ngo aramubwira ati reka mubwire umuntu wese ugiye ibwami yaba umugore yaba umugabo umwami atamuhamagaye nta rindi tegeko ririho ni ukwica ubwo rero se nakwita umukiza gute bibiliya yanditswe haba harimo samari haleluya nagenda kujya nabikora kuza ejo bundi nigerayo uzi ko nyiri mushya uzi n'imbyino mbyina n'iz'abashasha kuzi ubugamba ntitubwinjiramo uragira ngo nkore iki kuzi n'umuryango wacu ko ari mugufi kuzi ko turi abanyagano kuzi n'ubu ntaragera gusabana n'umwami ngo mubwire ibanga yuko tuvukana uragira ngo nkore iki urugo mwishima yibuka gusenga mu buryo bwose tuvuze ko hari icyo bitwaye yesu ashimye nawe weka bwira abayuda bose biyirize ubusa nanjye n'abaja banjye tubiyirize ubusa iminsi itatu haleluya ngubwo nimba mwirengagiza itegeko ry'umwami nkajya nyuma y'uko twiyiriza iminsi itatu nyuma y'uko dutakambira yaremye ijuru n'isi nyuma y'uko dutakambira yakuyeho bashiti ikanyereka
bikore kubw'icyubahiro cyawe. Haleluya. Bikore tukurane, twicare hasi tukumve, tukuririmbire indirimbo nshya zivuke muri cye. Bikore tunganya abaririmbyi, tunganya urubyiruko, tunganya abadamu, tunganya abana bacu, tunganya abagabo kubw'izina ryawe. Garagara jya mu bacuranzi kubw'izina ryawe, jya mu mago yacu, jya mu mago y'abashakanye kubw'izina ryawe. Haleluya. Fire w'Imana mu buzima bwacu kubw'icyubahiro cyawe. Haleluya. Hezekiya amaze kuyigira. Haleluya. Niroga bica muri babandi batuka. Umuntu umwe yaravuze ngo Satani amenya aho ducumurira ariko ntamenya aho twihana. Nahise mbese we aragira gutuma gukidukuraho ariko ibiti Yesu aba yamaze kugira akanati imwe twari hano nagutera Yesu yari yamubwira mugendere akazitira atandasi mwebwe mubwira abantu Yesu muba muva bamwumva noneho njyewe uko bivuga mva mu mutima ntibivuge cyane. Haleluya. Kuko hari igihe reka ndende kuri kwandika nijoro nashatse ariko n'ubundi nta hantu natunze kabireke kuko nazaza dutanga urugero rwinshi ugasanga bifite ukuntu bigize. Nashatse kwandika ngo nabo mushireho mvuga numva ariko ntibibabwiye. Haleluya. Mvuga ngo uko namusengeye isengesho rikoga rikagenda rikamukura ubuzima we yari wikiye nko kugihwari ngo kudakwiye kugereranya n'ubwiza buzarije mu mahanga mbanye n'ubwiza bundi zidahanye na cyane n'abasaraba. Haleluya. Kwiga gusenga hari ugusenga ugahiga, hari ugusenga ugatanga ibitambo, hari ugusenga ugataka, hari ugusenga muri rya binyaga zakubitse ibanga ryanjye wowe kuko niba ubusa zakubwira rwose ntacyo sizi inyuma niba wabona reka hari ikintu cyane kuri kwawe. Haleluya. Unimara n'inama y'uko bimeze nuko bimeze wowe. Haleluya. Imana ikuruta uwo muri ryari n'umurugo nzakubwira byose ntacyo sizi ngo sinzatinya kurira imbere yawe kuko nakuze umunyembabazi ntabwo uzatuma ngogora. Manuka ujye ku mavi, pfukama ku mavi yawe uhamagarire mu ijuru. Yihamagare mu rugo rwawe, yihamagare mu buzima bwawe, yihamagare mu kazi kawe, yihamagare mu bana bawe, yihamagare mu murimo w'Imana, yihamagare mu buzima, yihamagare mu bitekerezo, yihamagare mu mavuta, yihamagare iguteze amatwi. Hari abo yavuze ngo ndirahira